Amahoro y'Imana bane namwe mwese nshuti mukomeje gukurikira gahunda za televiziyo authentique televiziyo ya mbere ya Gikristo mu Rwanda twagize mu mwanya mwiza w'ikiganiro Holy Evening iki kugeraho ku wa mbere kuwa kabiri kuwa gatatu no ku cyumweru ku isaha y'3 z'umugoroba ndetse ko cyacitse cyangwa kuwa gikunze kongera kugikurikira bukeye bwaho ku isaha y'4 z'amanywa ikiganiro Holy Evening iki kubera umuyoboro wihumure muri iyi minsi ya nyuma igoye muri iyi minsi ya nyuma ikomeye ndetse kandi kikaguha intashyo zikubwira ku bwami bw'Imana bwegereje ngo utegure umugeni wa Kristo icyo uyu munsi wagiteguye kandi ugiye kukigezwaho nanjye Kristo ya abayisenga tugiye kuba tugaruka ku mwanditsi w'igitabo wanditse igitabo cyitwa Mana Himbazwa kirimo inyigisho zo kuramya no guhimbaza Imana akaba ari umushumba ashumbye itorero rya Restoration ni Church Paruwasi ya Kacyiru reka tugaruke mu mwanya muto twinjira muri iki gitabo nshuti Imana igumisha kuba wabanye natwe ni mu mwanya muto tukagaruka aye ikaze ku buryo burambuye mu kiganiro Holy Evening nkuko nari maze kubivuga nari mvuze ko tugaruka tuganira kuri iki gitabo mubona dufite ni gitabo rero cyitwa Mana Himbazwa gikubiyemo inyigisho zo kuramya no guhimbaza Imana nkuko mukibona kikaba cyaranditswe rero n'umukozi w'Imana Pastor Mudahigwa Absalom akaba ari umushumba ashumbye itorero rya Restoration Church hari ya Kacyiru Pastor Mudahigwa Absalom yavutse mu mwaka w'1960 muri Republika ya Demokarasi ya Congo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo yize kaminuza mu by'iyobokamana ahabwa impamyabumenyi ya lisansi mu mwaka w'1980 ahamagarwa n'Imana mu bubyutse budasanzwe bwabaye muri icyo gihe akora umurimo wivuga tumwa mu ndirimbo ndetse no mu ijambo ry'Imana mu mwaka w'1992 yahawe inshingano y'ubushumba mu itorero Methodiste ini ndetse akorera uwo murimo mu ntara ya Shaba muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu mwaka w'1998 yaje kugera mu gihugu cy'u Rwanda akorera umurimo w'Imana mu itorero Evangelical Restoration Church ndetse mu mwaka wa 2005 nibwo yarari kuyobora hano muri Evangelical Restoration Church akaba yarashinzwe rero uburezi bwa Gikristo muri uyu muryango mu mwaka wa 2005 yaje guhindurirwa inshingano ahabwa inshingano zo gushumba itorero rya Evangelical Restoration Church Kacyiru ariko kuri ubu ngubu agikorera umurimo w'Imana usomye muri iki gitabo bimwe nabonye kuri uyu mukozi w'Imana turi kumwe kuri uyu munsi akunda Imana n'ijambo ryayo cyane cyane agakunda kuramya no guhimbaza Imana niwe wanditse iki gitabo turi kumwe hangaha muri studio Pastor Yesashimwe Yesashimwe cyane n'amahoro n'amahoro y'Imana tubahaye ikaze muri studio za televiziyo authentique murakoze cyane tugiye kuganira kuri iki gitabo cyawe nshuti muri kumwe natwe mushaka kuza kuduha ibitekerezo byanyu inyunganizi cyangwa ibibazo mushaka kubaza umwanditsi munyuze ku rukuta rwacu rwa Facebook hari rwo Authentic TV Rwanda ubunduka duha ibitekerezo ibibazo ndetse n'inyunganizi Pastor dutangira n'iki gitabo namaze kuvuga uwo uriwe umuntu arebye kuri iki gitabo igifuniko cyacyo cyangwa couverture mu ndimi z'amahanga umuntu agisesenguye neza arona kirimo ubuhanzi bwinshi mu buryo bwa gihanzi iki gifuniko cyangwa iyi couverture y'iki gitabo ishatse kuvuga iki mu buryo bwa gihanzi couverture y'iki gitabo nitekereza natekereje ibara ry'umuhondo kuko nibara rifite ubusobanuro cya mbere ndarikunda cya kabiri rigira ubusobanuro bw'umutungo rirasa n'izahabu rigaragaza umutungo cyangwa se izahabu izahabu rero ni ikintu gifite icyo gisobanuye mu ijambo ry'Imana cyane cyane bagasobanura bigaragaza ko ari ubutunzi ijambo ry'Imana rero ni isomye muzahishure Yohana ijambo ry'Imana riravuga ngo ngwino ungureho izahabu ukunda ubu mutunzi bisobanura ko izahabu ari ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana kindi kandi hariho
nashatse gushiraho iyi foto y'umuntu uri muramya umurikirwa n'imirase y'ubwiza byerekana ko umuntu wese w'umuramyi uhagaze imbere y'Imana azamura ubwiza bw'Imana n'icyubahiro cy'Imana amurikirwa n'imirase y'ubwiza bw'Imana imanuka iva mu ijuru iva mu buntu bw'Imana yuzu umutima we ihesha ubuzima bwe ibyishimo n'umunezero ndetse no kuba yumva asabana n'Imana akagubwa neza. Urakoze. Igitabo wakise Mana ihimbazwa, kuki wanditse kino gitabo? Ese byagufashe cyangwa byagutwaye igihe kingana gute ngo wandike kino gitabo? Iki gitabo mbere yuko kigaragara mu shusho yacyo ngo kinasohoke cyabanje kuba mu mutima wanjye imyaka myinshi, kuko nakunze kuramya Imana no kuyihimbaza cyane cyane mu ndirimbo no muri attitude y'ubusabane bw'umuntu n'Imana, kumva biraryoshe. Ariko kugira ngo ntekereze nandike byamfashe imyaka igeze ngo kuri ine, imyaka igeze ngo kuri ine cyane cyane kw'icyo gihe cyose n'igihe nacyanditse nari ntaramenya gukoresha ikoranabuhanga gukora ubushakashatsi. Nicyo cyatumye byinshi byaje bisa n'iyerekwa, byaje bisa n'ibimanuka, numva byuzuye umutima wanjye. Kugira ngo nshake ijambo rero rijyanye no kuramya, byamfataga gusoma Bibiliya nkayirangiza ngatangira mu itangiriro, kagira ngo byaheshuwe nshake ijambo kuririmba cyangwa gukoma amashi cyangwa kuvuza impundu, gutyo bintwara igihe kitari gito kugira ngo nandike kino gitabo. Urakoze cyane. Watubwira uburyo iki gitabo wacyanditsemo? Uburyo nacyanditsemo mu ruhe rwego wacyandikaga ari nijoro, wacyandikaga ari mu gitondo, wacyanditse uri hehe, aho inspiration yaziye? Iki gitabo nacyandikaga mu buryo bw'imyandikire mfashe computer iyi ngiyi, nacyandikaga ndi muri biro, ndi mu kazi, ntekereza ku ijambo ry'Imana. Ariko nanone na nijoro mu bitekerezo mu kuburiri numvaga kimanuka nyine, kuko biravuga ngo umuntu atekereza nijoro, kumva amagambo menshi arimo araza akurikirana, kuko nayo akurikiranije. Haba ku manywa rero ndi muri biro kabifata kurya nabitekerejeho kabishyira mu bikorwa kabyandika. Ntabyo washidukaga wibagiwe? Kuko iyo byazaga nijoro uryamye ntuhita ubyuka ngo wandike, ntabyo wajyaga kwandika ku manywa ugeze ku kazi aho ubona computer ugasanga byagiye? Ijambo ry'Imana biratangaje, hari igihe byibagiranaga. Ariko rero uwafata computer ubitekerezaho, kuko sinzi niba rero simvuga ngo sinzi niko Imana ibikora, hazaga liyezo, hazaga ibintu bimanuka, kumva ijuru risa n'irikinguka, ugatekereza ibintu. Ndetse byatumye ngitindaho, kuko hari bimwe narangizaga kumva haje ibindi bigomba kujya imbere ya birya, bigatuma nsunika birya cyangwa se nkabireka ngatsimbuza ibindi, kumva birimo biramanuka rwose, nkumva harimo connection. Urakoze. Wandika iki gitabo washakaga kubwira abandi, kugira ngo abadukurikiye buri wese avuga ati ngewe wenda iki gitabo kirandeba, cyangwa ngewe ntabwo kindeba, cyangwa chapitre indeba, umwanditsi wenda arashatse ko ngiye nzasoma chapitre nk'iya 15, wabwiraga abandi? Iki gitabo nabwiraga bakishijwe, nabwiraga abantu bakijijwe, bakiriye agakiza, cyane cyane kirimo chapitre y'umusaraba nini, kuko mu myumvire yanjye n'uburyo nabisobanukirwaga numvaga yuko umuntu uramya Imana agomba kuba ari umuntu wakiriye agakiza, nubwo ibyaremwe byose biramya Imana, ariko ku rwego rw'umuntu, umuntu uramya Imana neza ni umuntu wakiriye agakiza ufite Yesu mu mutima we, bisobanura ko umutima we wakingutse. Ikindi kandi agakiza gasobanura yuko uwakiriye agakiza ko wese atakiri inyuma y'urusika, urusika unyuze Golgota, urusika rwarasadutse, arinjira yinjira harya Imana ituye ahera hahera. Abo ngabo rero bakiriye agakiza, niko nakidediye, naravuze ngo iki gitabo cyandikiye abantu bose bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwabo. Numvaga abo aribo cyane bireba, nubwo hari n'ibindi biramye Imana. Urakoze cyane. Waravuze ngo abagenewe iki gitabo umuntu wakinjiyemo bose abunzwe n'Imana kubw'umurimo w'i Golgota bagahindurwa kuba abami n'abatambyi mu bwami bw'Imana yacu. Hari abantu batunzwe n'Imana kubw'umurimo w'i Golgota?
ya umurimo w'igorigota burya ureba amahanga yose ureba abantu bose ariko mu buryo bw'umwihariko bwa experience personnelle nyirawo ni wa wundi wakiriye agakiza kuko iyo wakiriye agakiza ubwo uwunzwe n'Imana wungwa n'Imana muri Kristo Yesu kuko muri Kristo Yesu ni w'Imana yiyungiye n'abari mu isi bariya abandi nabo batarakira agakiza Imana yabakoreye uwo murimo ariko ntabwo ntibarawushikira ntibawemera ntibawakira nicyo gituma uwakiriye agakiza ahakakiriye hose ahita yisanga mu buntu bw'Imana agatangazwa n'uko yagize ibihatabizi mu yandi magambo sinzi niba mbisobanura neza abantu bose barasa n'abarimo ariko kubyakira ni personnel cyo gutuma Bibiliya ivuga ngo Imana yakunze abari mu isi urumva ko ari bose itanga umwana wayo ariko akaza iryo jambo rivuga ngo kugira umwizera uwo rero wizeye niwe nyirabyo niwe cyane nyirabyo niwe bireba utarizera iki gitabo ntago yagisoma yagisoma kuko kirimo ijambo ry'Imana kirimo ijambo ry'Imana ashobora kugisoma cyane cyane asoma bijyanye n'umusaraba bijyanye n'agakiza bikaba byakangura umutima wo kumva nabo bimureba bikamuviramo kwakira agakiza urakoze cyane ndimo nsoma iki gitabo nabonye amagambo y'ingenzi wakomeje kugenda ugarukaho ni nayo nsa naho nafashemo harimo kuramya no guhimbaza kuramya no guhimbaza biratandukana ese bitandukanira he ya kuramya no guhimbaza hari chapitre iri muri icyo gitabo na byanditsemo mvuga nyine hejuru yo kuramya no guhimbaza itandukaniro yego riri hagati y'ibyo byombi iyo bireba neza usanga ari ikintu kimwe nubwo tahageze vuba kugira ngo tuhaganire ariko iyo bireba usanga ari ikintu kimwe byose bireba Imana bikorerwa Imana byose bisabwa bikorwa n'umuramyi n'umuntu uhimbaza ariko uko bikorwa bikorerwa rimwe ariko birasa n'ibi sinzi uko mbisobanura birasa n'ibi n'ibifite intambwe ebyiri zitandukanye kugira ngo ubyumve neza guhimbaza ni ukuvuga ubwiza bw'ikintu ni ukwerekana agaciro k'ikintu ukavuga uti iki kintu reka tuvuge umuntu nkamuhimbaza kubera uko asa nkavuga nti ni muremure niba ari byo nje nkunda kuko abantu ntibakunda kimwe afite imisaya miremire afite amasoso afite uruzigo urwanwa rwiza afite ugomba mpaye muhimbaza none iyo duhimbaza Imana tuvuga Imana uko iteye umuntu ashobora kugira uburyo bubiri ashobora kugira ibizahimbazwamo n'ibizanengwamo ariko Imana yo irahimbazwa hose kuko ntigira kote negative icyo gihe uvuga imirimo yayo n'imirimo myiza ukavuga ubwiza bwayo irera ukavuga kamere yayo ni nziza icyo gihe uba uri muyihimbaza ziriya ndirimbo zose uretse izisenga uretse izikora ibindi izindi zose zihimbaza Imana hari abantu bamwe bavuga ngo indirimbo zitonze nizo zo kuramya zihuta ngo nizo guhimbaza njye ntabwo ariko mbyumva numva indirimbo zose zivuga Imana urera Mana uri mwiza Mana uri inkuru zihuta zitonda zose zihimbaza Imana rero kwa guhimbaza Imana nicyo kigenderewe kwa guhimbaza hari icyo kurema gusa naho turimo tugenda iyo uvuga ikintu ubundi muri mu bisanzwe iyo uvuga ikintu ugakomeza kukivuga usa nacyo uraruhuka cyumva rero muri kwa kuvuga Imana nise guhimbaza nk'ama esikariye cyangwa ubudaharirana cyangwa se urwego ukuvuga Imana ni kuyegera kuvuga Imana ni kuyisobanukirwa ukuvuga Imana ni kwiyereka ukuvuga Imana ni kwigusanga none yamara kuzura ubugingo bwawe wumva yuzuye ibitekerezo n'umutima wawe ukinjira mu yindi ntambwe nise kuramya kuramya rero ntikibaye akisho ntabwo bikibaye ibikorwa bibaye attitude bibaye imyitwarire bibaye imiterere y'umuntu wahuye n'ubwiza bw'Imana bukomeye cyane icyo gihe rero arapfukama attitude yiwe iri yindi aha Imana icubahiro mu buryo butangaje bwuzuye ibyishimo bwuzuye umunezero kuramya mpita muri eternite icyo gihe rero niyo yakoma amashyi ayakoma cyane ntababara niyo yapfukamye ntaruha
yumva ari muri extase ahantu haryoshye cyane ben aho ngaho rero niho nita muri veneration aba yaciye bugufi kuko yahuye n'ubwiza bw'Imana butangaje mu mutima we akaba ya hari ibintu byinshi nanditse ahura nabyo akaba yarira akaba yaseka akaba ya ari muri bwa bunye none ugasanga hari igihe twese duhurira mu guhimbaza ariko kuramya kwinjiramo abantu babashije guhindura ibitekerezo n'imitima yabo bigasabana n'Imana mu bundi buryo urakoze umuntu ashobora kureba abantu akamenya ngo uyu nguyu ari guhimbaza uyu ari kuramya ya kuko tubwiye ko atari twese twinjira mu kuramya ariko twese twinjira mu guhimbaza yes birashoboka rimwe na rimwe iyo umuntu ya turi mu rusengero twese abantu bakinjira mu bwiza bw'Imana ushobora gutandukanya uwahuye n'imbaraga z'umwuka uwahuye n'ubwiza bw'Imana mu mutima we n'undi ukiri umwe aririmba gusa ajyanwa na ritme ajyanwa n'umuziki hakaba n'undi ubona ukamubona ko yahuye n'ikintu gahura n'ikintu ashobora kuba atagize icyo agaragaza gifatika nko kurira cyangwa se guseka cyangwa se kuvuza impundu wumva nawe zishaganye umubiri zirimo imbaraga ariko ukabona attitude yiwe yahuye n'ikintu gishya mu buzima bwe ushobora kumutahura rimwe na rimwe se hakaba wenda n'undi wanakekeka ariko niyo nakeketse wumva kuma wumva yahuye n'ikintu yahuye n'ubwiza bw'Imana urakoze igitabo cyawe wakise mana himbaza kuki ari ngombwa guhimbaza imana njyewe ndimo ngisoma ngendeye ku myandikire y'ikinyarwanda ni mana himbaza cyangwa ni mana himbazwa yes ni mana himbazwa mana himbazwa urakoze cyane kuki ari ngombwa guhimbaza imana rero muri chapitre ya mbere hariya twasomye nagerageje kwerekana ko Imana yonyine ari ikwiriye guhimbazwa kandi ari ikwiriye kuramwa nandika naravuze ngo niyo yujuje ibyangombwa bisabwa sinzi niba ariko nabyita kugira ngo uhimbazwe muri chapitre rero nuko umwanya ari muto twagendaga turebamo hari ibintu nanditse bivuga hejuru y'imbaraga zayo twabirebamo nta kibazo kugira ngo badukurikiye nabo binjire muri ubwo bwiza ariko nyuma tuzagera n'igihe noneho tubabwira mu gice cyacu cya kabiri uko iki gitabo bashobora kuba bakibona inzego rero Imana niyo ikwiriye guhabwa icubahiro cyangwa se guhimbazwa muri kwa guhimbazwa twavuze ko impamvu zituma Imana ikwiriye guhimbazwa mu gitabo dutanga gukomera kwayo n'ububasha bwayo Imana niye ikomeye reka tuvuge muri ayo magambo niyo ifite imbaraga zihanitse imbaraga zirengeye izindi nta kintu kinganya n'Imana imbaraga hari ibinyembaraga ku isi biremwa n'abantu amabomba atomike n'abandi bitwa abanyembaraga hakaba n'ibinyembaraga naturelle bya karemano nk'inkuba n'inyembaraga ariko Imana ifite imbaraga zirenze izo zose icyo gihe rero Imana ikaba ikwiye guhimbazwa kubera iyo miterere yayo nagiye nsoma ibice byinshi hano byerekana izo mbaraga z'Imana uko Imana yivuga ubwayo n'uko abayihishuriwe bayivugaho twanyuramo tukareba uko Imana yivuga ubwayo tukareba n'abayihishuriwe kuko numva ndimo nsoma icyo gitabo aho hantu n'ubundi nari kuza kuhageraho Imana rero yivuga ubwayo iyo urebye muri Yesaya ibice 34 umurongo w'11 iravuga ngo ni njyewe ubwanjye ni njyewe uwiteka nta wundi mukiza utari njye aho muri Yesaya kandi akavuga ngo ni njyewe uwiteka uwera wanyu umuremyi wanyu muri mwe nta yindi mana yigeze kubaho noneho ugasanga iravuga byinshi ikavuga ngo ni njye waremye ni njye uzanaheka ni koko nzaheka kandi nkize ugasanga iravuga ngo naremye isi nyiremamo abantu ijuru nararibumbye n'intoke zanjye n'ingabo zaryo zose z'ijuru zose ndazitegeka kandi nzita amazina kandi ndazizi noneho hariya muri Yesaya 46 bavuga ngo nimwumve abona ahetse mukiri mu nda kabaterura mu ivuka kabageza mu zabukuru ndiwe muzarinda imvi zanyu ziburuyenzi kibahetse kandi ndi Imana
iyo giye kureba ibindi bivuga ngo byerekana imbaraga zayo nkunda kuvuga tekereza imana ngo igeresha amazi y'inyanja zose urushi rwayo utekereza sinzi inyanja tuzi nke ariko nka Oseya Atlantique ngo ni mu rushi rw'imana ziriya Oseya zose Oseya Pacifique Atlantique n'izindi zose ni mu rushi rw'imana tekereza ubwo rushi rw'imana uko rungana ni ukuvuga ngo buri Oseya ni nk'umutoni yagiye ishiramo diriya juru rero ngo irigeresha intambwe z'intoki ntabwo ikoresha metre nk'abantu iyo ni intambwe z'intoki wumve izo ntambwe z'intoki zayo umukungugu wo ku isi uyu mukungugu utugora muri iyi mihanda idafite kaburimbo uwo ku isi wose ngo uyugeresha indengo indengo ni agapimo gato imisozi ikayishyira ku mizani amahanga yose ngo ameze nk'igitonyanga mu maso hayo amahanga kandi ngo mu maso y'Imana ameze nk'ubusa noneho hano bakavuga ngo niyo yicaye ku rusenge rw'ijuru ibiri mu isi byose bimeze nk'ubuzukira ni ukuvuga ngo Imana irahanitse iri hejuru y'amajuru nicyo gituma bavuga ngo Pawulo yageze mu ijuru rya gatatu ariko ahandi iri yitegereza ibiri mu isi nk'ubuzukira iyo mvuga iri jambo nkunda kwerekana experience y'umuntu iyo ugeze ahari ubuzukira ubuzukira ni ibisimba byose biva mu gitaka ukagira ngo ahari intozi mu by'ukuri iyo uzigeze iruhande ntizikubona zikubona ari uko zikoze urazireba ukareba zimwe zikoreye izindi z'abasirikare zirinze umwanzi ariko ntizikubone wazikoraho zikabona kumenya ko hano hari umuntu zikagenda zishakisha zataka ni ukuvuga ngo niko Imana ireba ibiri mu isi kandi ikabirebera rimwe uko ireba ibiri mu Rwanda uko ireba ibiri muri aya makaritsiye yose niko ireba ibiri muri Congo niko ireba ibiri mu isi yose niko ireba abaryamya niko ireba abanywa niko ireba abarwana niko ireba wumve iyo Mana ikomeye ibera hose rimwe kandi ikabibonera rimwe nta na kimwe kinyura inyuma ni ibintu byinshi cyane nagiye nandika kuri iyo Mana byerekana ko ari ikwiriye kuramwa no guhimbazwa urakoze cyane ninjiye muri iki gitabo hari aho nasanze ngo iriburiro ry'intumwa amasasu nyuma nkomeje nongera nsanga ngo iriburiro ry'umwanditsi kuki hajemo amaburiro abiri ese igitabo ko ari cyawe iriburiro ry'intumwa Joshua Masasu ryajemo gute burya mu kwandika igitabo wandika igitabo uri wenyine ariko ugashaka abandi ba uzimwo ubushobozi n'ubuhanga kuri sije wanditse bakigusomera kugira ngo base n'abemeza ko bumvishije kiri ku murongo ubundi ntabwo ari Masasu wenyine nari nanashatse niwe muyobozi wanjye bien sûr niwe ndiyasigaraga kuko niwe mushumba umushumba ariko nagerageje no gushaka Apotre Gitwaza buri umwanya kuko nawe muzimo ubuhanga n'ubumenyi mu kuramya no guhimbaza ndetse n'indirimbo nashatse nka babiri cyangwa batatu ariko nza kubona Apotre kuko Apotre Masasu kuko niwe dukorana atangira iburiro rye kuko nihutaga nanjye nshyiraho iryanjye ndekerayo ariko nari nkeneye nka batatu cyangwa bane basertifiya batanga introduction ku byo basomye urakoze iriburiro ryiwe yagarutse kuki rya Apotre Masasu ibyo yagarutseho ubundi wumvise bikunyuze wowe nk'umuntu hari witabaje yagarutse ku kigo turisangize n'abandi wenda ku iriburiro rye muri iki gitabo bazarisangamo yagarutse kuguhesha Imana icyubahiro yagarutse kukuramya nk'aha yaranditse igice cya Petero wa mbere ibice bibiri umurongo wa cyenda avuga ririya jambo rivuga ngo ariko mwebweho muri ubwoko bwatoranijwe abatanze b'ubwami avuga kuko Imana yaduhinduye ishanga kugira ngo twamamaze imirimo y'iyaduhamagaye twamamaze ibikorwa by'Imana ikadukura mu mwijima ikatugeza mu muco wayo witangaza noneho haza kwandika n'amagambo manini hano arandika aravuga ngo kuramya no guhesha Imana icyubahiro Yesaya ibice 43 kwerekana ishimwe ry'Imana Yesaya ibice 43:20 guhimbaza izina ryayo dutamba igitambo cy'ishimwe ari cy'iminwa yacu kwamamaza ishimwe ry'iyaduhamagaye ikadukura mu mwijima nyuma aza kurangiza asa n'untangira ubuhamya yarandika ku pastor Mudahigwa Absalom avuga ko umuramyi wese agomba kuramya Imana ko akoresheje umwuka ubugingo umubiri ndetse n'umutungo
ibyo ngibyo arabihamya akurikije ijambo ry'Imana nkuko nyine muza kubisanga muri iki gitabo asa n'ubishigikira n'ubyemera urakoze hari impamvu yavuze turiho wasomye iki gitabo usoma n'iriburiro rye wasanze iyi mpamvu koko ari ituma abantu turiho ese twese duhuje impamvu ya kuri buriro rya potre ya yaravuze ngo iyo ucishije amaso muri ibi byanditswe n'ibindi bisa nabyo ubona neza mu buryo busobanutse impamvu yacu iyo kubaho ndetse sitwe gusa nk'abantu ibiremwa byose aravuga ngo iyo mpamvu si yindi yashyizeho izi impamvu harimo guhesha Imana icyubahiro nk'uko bivuze kwerekana ishema ry'Imana guhimbaza izina ryayo dutamba igitambo cy'ishimwe mu minwa yacu ndetse no kwamamaza ishimwe ryaduhamagaye idukura mu mwijima iyi yavuze ko arizo mpamvu turiho abantu twese duhuje izi mpamvu ese nta yindi mpamvu wowe nituma turiho ya ngira ngo iyi mpamvu ni impamvu ishingiye ku cyatumye Imana irema abantu bo ubwabo babeshejwe bariho kubwa impamvu nyinshi zabo wenda zituma nje mbaho nkavuga ngo ndiho muri uyu mujyi kubera iyi mpamvu izo ni impamvu rusange z'imirimo isanzwe ndiho muri uyu mujyi kugira ngo nubake imihanda ndiho muri uyu mujyi kugira ngo nigishe abanyeshuri ndiho izo ni impamvu z'abantu ariko Imana irema ibintu n'abantu yabiremye kugira ngo kubera impamvu kugira ngo bihimbaze bihimbaze biheshe icyubahiro kakurya nanone artiste aheshwa icyubahiro n'umurimo we iyo umuntu yubatse inzu bibiliya zivuga ngo umwubatsi w'inzu arushinze icyubahiro Imana rero kugira ngo ireme ibiti ireme amashamba ireme amazi kwari ukugira ngo biheshe icyubahiro uretse gusa ubwabyo ariko natwe tuyiheshe icyubahiro ku byaremwe n'ubwabyo biyiheshe icyubahiro kuko biriya biremwa ku Mana bifite ubuzima iyo usomye mu ijambo ry'Imana uratangara cyane barakubwira ngo mwanzuzi mwe nimukomere mu mashi ukumva inzuzi nazo zifite uburyo zakomera Imana amashi bakongera bakavuga ngo imisozi ngo amasaka ari mu ndego z'imisozi ngo iyamerewe neza ngo araturagara akaririmba ubundi ntiwari wumva indirimbo ariko Imana yumva indirimbo z'inyoni yumva indirimbo z'imiyaga yumva indirimbo biriya bindi byose bikomeza kuramya Imana niyo mpamvu zaremwe ni ukugira ngo biheshe Imana iki icyubahiro ku giti cyabyo natwe abafite ubwenge tubireba tugatangara uzi ko bariya bashakashatsi batangazwa n'ubuzima n'uburyo ibintu bikoramo uyu munsi nkunda gukurikira kuri televiziyo ya animo igice cy'inyamaswa National Geographic berekana ubuzima bw'inyamaswa iyo nsanze mu wanjye n'abansuye uyu munsi basanze ari byo ndeba aba umuzungu wasobanuye hejuru y'ipusi ipusi yamaze isaha asobanura ubuhanga bw'ipusi burya rero ni ubuhanga kundi Imana yahaye ipusi ubuhanga bwo kubona nijoro na ku manywa kundi yahaye ipusi ubuhanga bwo kuvuga ngo ihanuke ive hejuru kuri deuxième étage kandi yahanutse imeze itya ariko nigera mu kirere yihindukize yike neza ntinavunike kundi Imana yayihaye souplesse yo kudahushya ikintu cyose yatagetinze ukundi yayihaye ubushobozi n'ububasha buruta ubw'ihene ugasanga rero harimwo ibintu bitangaza abashakashatsi n'iyo bareba akarabo konyine n'iyo bareba ukuntu bituruka mu gitaka cyumye ariko umugondoro cyangwa ikintu cyoroshe kamena ubutaka kigasohoka basanga harimo ubuzima harimo ibitangaza zose bigahesha Imana icyubahiro bigatuma Imana abantu barushaho kuyiramya no kuyihimbaza urakoze cyane hari ikintu ugarutseho cyo kuramya no guhimbaza Imana uvuga ngo twese turaramya tukanahimbaza n'ibiriho byose zaba ari inyamaswa nazo zirahimbaza n'imisozi n'inyanja habo nk'igihe tujya mu rusengero bamwe bakajya muri korari abandi ntibayigiyemo undi akavuga ati njye ntago nzi kuririmba agendeye ku manota za dore mi fa sol n'izindi Imana iyo turimo turirimba twese tuyihimbaza kimwe cyangwa abantu badafite ubuhanga mu miririmbire ntabwo Imana yumva guhimbaza kwabo no kuramya abantu bose bahimbaza Imana nituza kuganira tukagera nyine ku gice cyo guhimbaza usanga harimo
hari chapitre y'indirimbo chapitre y'indirimbo kuko imana ni umuhanga burya ni twebwe abantu tuvuga ngo nakazi kuririmba ariko naka ntabizi ariko ku mana amajwi yose arayinezeza kuko ni yatanga nagerageje kwandika muri iki gitabo mvuga hejuru y'ubuhanga imana yagaragaje ireme imihogo yacyo n'ururimi rwacyo ibitekerejeho ndavuga ndi burya mu mihogo imana yashizemo imirya shiramo imirya nk'inyinanga cyangwa y'ikidahari mwimara gushiramo imirya abafaransa bayita ngo ni corde vocale none maze gushiramo imirya ya mirya niyo ducuranga ifata intoke zicuranga ya mirya umwuka wacyo abari ugira intoke zicuranga ya mirya rero uko dukoresha umwuka niko ducuranga ya mirya none hakanwa nako n'ururimi bikabi exterioriza bikabiserutsa nafatira hasi cyane kuri ya mirya ngatanga injyana kagira ngo ubu hari aho nafashe nongera gufata ukundi nkagira ngo ubu kandi hari uko nafashe nongera gufata kurya umuntu avibra nkakurya bagira ikidara nkagira ngo ubwo hari uko mba nagize kubera ubwo buhanga rero bigatuma ducurangisha umwuka imigozi cyangwa se imirya y'amajwi yacu kugira ngo dusohore ijwi ryo kuramya imana ururimi ruri rubisobanura neza no kuyihimbaza muri uwo mwanya rero hari abantu batababara bigenda biba perfection ku muririmbyi iyo uririmba cyane bigenda bikura bigenda bivuka hari abantu baba baramenyereye kuririmba injyana yose atanze ijwi ryose atanze imana iranyurwa kandi ikishima kuko n'inyoni hari izijwigira hari iziguguza hari izivugiriza hari izi kuko imana ni umutunzi w'ishusho ikaba n'umutunzi w'amajwi buri ijwi ryose rishimisha iki imana hakaba n'udashobora kuko muri iki gitabo harimo uburyo turamya imana dukoresheje ingingo muri izo ngingo rero tuzahagera hariho no kurira hari ushobora guceceka ubwiza bw'imana bwamusabye yatangariye imana akarira atavuze kicaye ukabona amasozo aramanutse ariko n'amasozo yo kubohora cyangwa agaseka birya byose ni ukuramya bisobanura ngo ntawe utaramya uriho imana wese wakinguye umutima wese ahabwa okazio yo guhimbaza imana muri maniyeri ziwe mu bushobozi bwe kandi agashikira urwego rwo kuyiramya urakoze ni ukuvuga ngo baba ntibangaga kuririmba kubera ko bamubwiye ngo wenda ntazi kuririmba bagendeye kuri note musicale ukabona umwe n'umuvokaliste wagera nk'ahantu umuntu w'umuvokaliste ahubwo uzi kuvuga ati reka reka njye ahantu ntabwo n'abanyiririmbyi ugahita wifata nubwo ngo biriya si ibyo umuntu ari wese ahimbaza imana n'abandi bari baranze kubika ngo ni uko batabizi bajye bihimbariza imana nta kibazo bose bihimbariza imana ku mana irabemera ku mana irabakira abantu nibo bagira ibikabyo kandi batanasinze uko navuze batameze nk'imana waririmba ngubwo utatanze note nziza ngo uramukura mu mwuka ariko imana yo ntiyava mu mwuka imana ni umwuka ijwi ryawe rirayinezeza note yose watanze kuri yo ni nk'ishusho bamwe yagize bagufi abandi bagira barebare abandi bagira inzobe abandi ubundi nicyo kiyinezeza ni multiplication ni uburyo ibintu bidasa n'uburyo ibintu bikorwa mu budasa binezeza imana urakoze mu gitabo cyawe wanditsemo impamvu uburyo n'inyungu biri mu kuramya no guhimbaza imana tubanze turebe uburyo bwo kuramya imana buriho impamvu yamaze kuyitubwira tugomba kuramya imana turebe uburyo nitumara kuva mu buryo twinjire noneho mu nyungu zo guhimbaza imana biri mu ntangiriro z'igitabo inzego imana ihabwa mu icubahiro sinzi hano kuri paje ya gatanu ngira ngo ndahabona inzego imana ihabwa mu icubahiro burya na kandi nyine nashatse ngo nsobanure burya kuramya no guhimbaza bitandukanye no guhesha imana icubahiro ariko ni akantu abantu bataza bibuka imana ihabwa icubahiro mu nzego nyinshi kuramya no guhimbaza ni rumwe mu nzego imana ihabwamo icubahiro imana ihabwa icubahiro mu rwego rwo kuyiramya no kuyihimbaza hariho ibice byinshi hano imana igahabwa icubahiro mu rwego rw'imirimo myiza
iyo dukora imirimo myiza kariya muri Matayo ngo bari kumucyo wanjye ubonekera imbere y'abantu kugira ngo nibabone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaza iki Imana yo mu ijuru iyo dukora imirimo myiza abantu baravuga bati rwose kwakira agakiza ni byiza Imana ihimbazwa icyo gihe rero urwo n'urundi rwego urwego rwa gatatu Imana igahabwa icyubahiro urwego rwa gatatu ruhesha Imana icyubahiro n'urwego rwo kwera imbuto nziza tugenda dukiranuka twerera abandi imbuto icyo gihe kandi hariho ibice byinshi hano Imana nabwo ihabwa iki icyubahiro urundi rwego ruhesha Imana icyubahiro n'urwego rw'ubumwe bwo mu mwuka Zayoni Restoration ADEPR hari igihe kimwe ayo mazina adutandukanye kandi umuntu ndimwe ko ari umukristo akumva ari umuzayoni akumva ari umuADEPR akumva ari umurestoration ya myumvire rero ni handicape icyo ni igiswahili ni ibintu bibuza abantu gutera imbere no gusabana ariko hari ubundi umwe urwego rwo mu bumwe bwo mu mwuka kubona wowe muri Zayoni nka mwene data kabona uwo muri ADEPR nka mwene data twahura tugashima Imana tutimiriwe n'amazina urwo rwego rero iyo twarugezemo bituma Imana ihabwa icyubahiro ikindi kandi guhesha Imana icyubahiro mu rwego rwo bwitange bw'imibiri yacu nk'uyu mwanya twatanze kugira ngo tuganire hejuru ijambo ry'Imana uyu mwanya nje ndi umusaza mba ngiye kuryama ariko iyo nawuretse rero nkawuha Imana nkakurya Bibiliya ivuga Abaroma ibice 12 ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizimwa bishimwa ni n'Imana icyo gihe tuba duhaye duhereza Imana icyubahiro no gutanga umwanya wacu tujya mu nsengero dukorera Imana tuba duhaye duha Imana icyubahiro kuyiramya no kuyihimbaza rero ukaba urundi rwego rwo kwihanayo icyubahiro urakoze cyane inshuti mukomeje kubana natwe kuri televiziyo Authentique turi mu kiganiro Holy Evening ndi kumwe n'umwanditsi w'igitabo akaba n'umushumba wa Restoration Church paruwase ya Kacyiru Mudahigwa Absalom turi kuganira ku gitabo yanditse cyitwa Mana Himbazwa gikubiyemo inyigisho zo kuramya no guhimbaza Imana tugaruke kuri bimwe mu byo wanditse mu gitabo wanditse inyungu ziri mu kuramya no guhimbaza Imana izo nyungu ni izihe chapitre leo mu gitabo hejuru ya chapitre inyungu zo kuramya Imana no guhimbaza yego ya inyungu ni nyinshi cyane ariko nyine twazirebera hano mu gitabo kugira ngo tuzibuke kuramya Imana no kuyihimbaza sinzi nti tuzibonye vuba reka turebe burya iyo umuntu aramya Imana kandi akayihimbaza hari inyungu nyinshi avanamo hari inyungu nyinshi avanamo kano ku rupapuro rw'12 hari mbere tutaragera ku nyungu ku rupapuro rw'12 hari impamvu zituma turamya Imana tukayihimbaza icya mbere impamvu ya mbere twanditse kuri uru rupapuro ni impamvu y'urukundo rwayo twazibonye urukundo n'ineza by'Imana iyindi mpamvu ni uko Imana iduha imigisha mu buzima bwacu bwose bwa buri munsi bigatuma aho mu rukundo n'ineza y'Imana ni impamvu y'agakiza buriya agakiza niryo shingiro ryo kuramya Imana kwacu agakiza Imana yaduhaye ikindi kandi Imana ishingiro rinini kandi ni uko turamya Imana ubundi dushingiye ku miterere yayo ku bumana bwayo ushobora kuramya Imana hari ibintu bibiri bituma abantu baramya Imana turamya Imana kubera inyungu nk'uko navuze ariko za nyungu zirahinduka ushobora kuramya Imana uyu munsi kuko ndi muzima ejo nkarwara ushobora kuramya Imana uyu munsi kuko nabonye minerivale cyangwa se nabonye inzu cyangwa ikindi ejo nkabura ikindi nicyo gituma abakristo benshi uyu munsi umubona mu rusengero yanezerewe cyane kubera inyungu yabonye Imana yamushubije ni nabyo abantu bakurikira ariko ejo ugasanga wa munezero yakeketse ntakirima atega amaboko kubera wenda ko yarwaje nicyo gituma kuramya Imana ishingiro ryo kuramya Imana ari kamere y'Imana
kuko imana yo ntihinduka n'agakiza kayo ntihinduka twaba bazima iracyari imana n'agakiza yaduhaye ni kakandi twarwara iracyari imana n'agakiza yaduhaye ni kakandi kandi icyo twabona cyose ntabwo imana ihinduka nico gituma ugomba kuyiramya buri gihe warya utarya imana yo igomba kurama hakabaga n'inyungu rero tuvana mu kuramya imana yego sina zibonye ne nishi hano kuko turimo twihuta konda gusubiza uko mzibuka iyo uramye imana mu gihe cyose uramye imana ubwira inyungu yo kuguma muri presence yayo gusenga burya habamo kuramya nicyo gituma mu gihe cyo kuramya tubifatanya byose uko turimba niko tugira gute dusenga rero guseka kuramya ni ikintu kiguhoza muri presence y'Imana ugahora muri presence y'Imana ukuyivuga ubwiza bwayo uvuga imbaraga zayo uvuga gukomera kwayo ugahora muri presence y'Imana ikindi tuvana mu kuramya Imana muri kwa kuba muri presence y'Imana havamo ibintu byinshi havamo rero gukira iyo uri muri presence y'Imana hari igihe ukira indwara zawe iyo uri muri presence y'Imana ukira umutima ya mitwaro yose yari kuremerereye bya bindi byose watekerezaga biradohoka umunezero n'ibyishimo bikaza iyo uri muri presence y'Imana harya muri presence y'Imana niho Imana ibigushaka buri munsi harya rero niho iguhera ibisubizo byawe byo mu buzima bwa none ushobora kubona icyo wifuzaga mu by'ukuri hari abantu benshi usanga bahamagarira abantu kuza ngo bakire ibyifuzo byabo ariko ntabwo ubihabwa n'undi ubihabwa n'uko wowe wenyine wimuritse imana uri imbere y'imana imana yonyine ikagukorera kuko mwadirize mwaganiriye harimo inyungu nyinshi cyane ziri muri iki gitabo nuko gusa tutabonye chapitre twakomeza kuzikurikirana urakoze cyane ubwo uwo ngo wari umusogongero w'inyungu zo kuramya no guhimbaza imana nshuti uyu mudukurikiye nawe ndagutera amatsiko yo kuzashaka kino gitabo ukazagisoma nyuma y'izo nyungu umukozi imana atubwiye ukazashaka n'izindi nyinshi tugarutse pastor harantu wavuze ngo abantu bose bakora umurimo wo kuramya no guhimbaza imana by'ukuri kandi babikuye ku mutima bibera mu gihugu cyitwa Beura cyavuzwe na Yohana mu gitabo cye cyitwa umugenzi iki gihugu cyitwa Beura ku ikarita y'isi ntakiriho kibarizwa hehe ya igihugu cyitwa Beura ubundi kivugwa mu mugenzi kivugwa mu gitabo cy'umugenzi umwanditsi w'igitabo cy'umugenzi agisobanura ngo ni igihugu cy'uwashingiwe bisobanuka ko mu yandi magambo umunezero n'ibyishimo biba muri umwuzuro w'ibyishimo biba muri mariage sinzi niba ubitora vuba ariko nshobora kubisobanurira kuko mu by'ukuri no mu ijuru umwuzuro w'umunezero wacu uzaba ari uko twashingiwe na Yesu turi umugeni nawe ari umukwe byatumye rero uyu mwanditsi yita icyo gitabo ngo icyo gihugu ngo Beura ngo ni igihugu cy'uwashingiwe ni igihugu kiba kirimo umunezero n'ubwuzu ngize ngo ngukiremo muri make mayange mugani w'abarundi kiriya gitabo cy'umugenzi nanjye mbere kwa kugisoma kera ariko usanga mu Kristo yarabonye umunezero nyawo ageze ku musaraba cyo gituma nashize umusaraba mwinshi muri iki gitabo aho ngaho niho umutwaro wavuye ku mugongo we aho ngaho niho yushe amarira y'umunezero amanuka ku maso ye aho ngaho niho yabonye abamwambura ubushwambagara bamwambika imyenda idaraje ariko gukiranuka kwa Kristo aho niho yabonye abona icyapa cyo kwitwa umwana w'imana none iyo usomye icyo gitabo haravuga ngo inkike z'inzira ye ngo zubakwa n'urukuta rwitwa agakiza ni ukuvuga ngo yari mu gakiza impresetu ariko ntibyamubujije guhura n'ibibazo ahura na puruoni anyura mu gikombe mucisha bugufi ahura n'ibibazo noneho tuvuye iyo aza kwinjira ahantu hitwa ngo ni mu gihugu cya Beura icyo gihugu cya Beura nandika muri iki gitabo naranse ngo muri definition natanze 12 zo kuramya no guhimbaza iya mbere iravuga ngo ni intambwe ya gikristo isumba izindi ni ukuvuga ngo iyo umuntu ageze ahantu uhora wumva ubwiza bw'imana unezererwa imana uba uri muri Beura muri Beura rero hari ibintu bitatu byaharangaga cyangwa se bine ngo harangwaga n'umuyaga mwiza
ngo hakarangwa kandi nijoro no kutabaho ijoro hakaba amanywa gusa nuvuga mu byishimo ntiyabamwo amaranga mutima mabi wumva unezerewe n'ubwo utorya nuko waba uri kose mu bwiza bw'Imana uranyurwa ikindi kandi cyaharangaga ngo ni intama za Emmanuel zari zihari hakaba na atmosphere nziza hakaba inyoni zijwigira ziguguza zikavugiriza ikindi cyaharangaga ngo hakegera ubuturo bw'ijuru hakaba kanunga buriragamo ngo bagahabwa darubini bakareba ijuru iyo uri mu kuramya no guhimbaza usa n'uwabonye Imana usa n'uri hafi y'Imana usogongera bwa bwiza bw'iki bw'ijuru ikindi kandi ngo ab'ijuru niho batemberera kakurya kwa Yakobo harya yaraye ngo yiseguye ibuye abona urwego abamarayika bamanuka abandi bagira gute bazamuka mu Kristo rero ahageze yarwaye indwara yitwa urukundo n'ibyishimo abwira aba bandi bamanukaga arababwira ngo ndakumbuye nimumbonere umukunzi wanjye mumubwire ku rukundo rwansabye rero kuramya no guhimbaza bituza ahantu umuntu mu bwiza bw'Imana nicyo bisobanuye bituza ahantu mu gihugu cy'amahoro menshi n'umunezero mwinshi n'ibyishimo byinshi urakoze mu gitabo wavuze ngo kuramya no guhimbaza Imana ni umurimo utazwi ndetse abantu banasuzugura kandi wagakwiye kuba ari umurimo ukomeye wagakwiye kuba ari umurimo ukomeye gute ese bawusuzugura gute ya ngiralizyo kuri ibyo bijyana na n'imyumvire n'imyigishirize y'amatorero menshi hari abantu bakuriye mu matorero atabemerera kwidagadura bakaba ba fidele agakura gusa aceceta atuje yumva niho nabikuye noneho babona wa muntu wanezerewe wateze amaboko ewe wakomye akaruru wa muntu ni muvuzaye wa muntu wavuga ihembe bakaba bakumva ko rwose bitesheje agaciro bikaba nka bya bindi Dawidi yatambye mu iteru kabagwa ati uriya muntu yasaze uriya muntu yasaze hari na benshi birirwa babivuga ku mbuga bavuga bati bari abantu rwose bataye umutwe bati araririmba ntamenye n'ahari akaba yakubita umutwe hasi akunama bakumva ugasanga rero hari abantu biyubaha bakumva ko bagomba kuramya Imana mu mutima kandi bakaba benshi nicyo gituma navuze ngo hari benshi babisuzugura benshi batazi agaciro kabyo nyamara ari umurimo twagakwiriye gukora twese duhimbaza Imana mu buryo bushoboka urakoze cyane turimo dusa naho tugana ku musozo nshimira abantu bose bakomeza kutwereka ko bari kumwe natwe ariko hari ikibazo kimwe nshaka kubaza umwanditsi w'igitabo turimo tugenda tuganiraho n'izihe nzego Imana iherwamo icyubahiro nk'uko wari wamaze kubivugaho zose tuzirebe none tuzagaruke mu gice cyacu cya kabiri dukomeza n'igitabo bo inzego Imana ihabwa mu icubahiro na nazivuze Imana burya niyo nyiri icubahiro kandi igihabwa mu nzego nishi nakuye mu ishami gusa kuko abantu benshi bavuga ko icyo bakora cyose ngo ni ukuramya hari bamwe numva babisobanura ngo niyo uri muryango buri muramya Imana ngo niba uri mugenda ngo buri muramya Imana ikindi cyose wakora cyahesha Imana icyubahiro kuko kuyiramya nako kuyihesha icyubahiro kuramya ni kimwe mu nzego nishi no mu bikorwa byinshi bihesha Imana icyubahiro noneho navuze ngo kuramya kuri muzambere gihesha Imana icyubahiro cya kabiri Imana ihabwa icyubahiro tukora imirimo myiza icyo nakoze imirimo myiza nkaganduka ngakora imirimo inezeza n'abandi baravuga bati rwose kumenya Imana ni byiza Imana igahabwa icyubahiro binturutsemo n'abandi bakayiha icyubahiro icya kabiri navuze ni uguhesha Imana icyubahiro mu rwego rwo kwera imbuto nera imbuto mbana n'abandi uzi imbuto z'umwuka mfite urukundo mfite ubugwaneza mfite ubwirinzi icyo gihe rero njyewe ubwanjye mba ndimo mpesha Imana icyubahiro n'abandeba nabo bakavuga bati kwere Imana yakoze muri uriya muntu ihabwa icyubahiro
ikindi kandi nuguhesha imana icubahiro mu rwego rw'ubumwe bwo mu mwuka ni ahandi nakubwiye ngo abantu batandukanywa n'amadini n'imyemerere ugasanga barapfugusa rwose ugasanga hakaba umuntu uhagaze agahagarara ku idini rye akaba ariryo yiyitirira ije birambabaza cyane ntabwo nahura n'abandi ngo mvuge ngo njyewe ndi restoration ah mabwira ko nkorera muri restoration ariko icyo ndi cyo ndi umukristo usanga abantu baragize amazina ngo nje ndi umu ADEPR oya ahubwo ndi umukristo usengera muri congregation ibyo tubonye bivuyeho muzukuri bivuyeho dusabanye nk'abakristo n'abandi tudasuzugurana imana ihabwa icubahiro kandi cyane kuko Yesu yaravuze asenga isengesho rye ry'ubutambyi aravuga ngo ubumwe ngo uzaba ubakomerezemo ngo kuko njyewe nawe turi umwe ngo kandi ngo nibwo abisi bazamenya ko ari abanjye ubu bumwe bwo mu mwuka uhesha imana icubahiro mu buryo bukomeye ikindi kandi gihesha imana icubahiro ni ukwitanga kw'imibiri yacu ibyo ni byo bitanu nakozemo iyo wahebye igitanda ugasasa akarago iyo waretse gufungura kubw'icyubahiro cy'imana iyo waretse ijoro turisinzire mukaryicaramo uvuga imana usenga imana cyagiye uguhesha imana icyubahiro kandi gufunga burya ikintu bita kwiyiriza abanyarwanda tugira ijambo ribaye nk'iriba rito tuzita kwiyiriza ariko aba bivuga neza ni igiswahili kufunga burya kufunga ufunga n'akanwa kuvuga uti sinsakuza ndaciceka uyu munsi nciceke kubwo gutekereza imana arya ni amafungo nayo ni ukwiyiriza mu kinyarwanda ushobora gufunga n'amatwi ukiherera ushobora gufunga n'ibitotsi ushobora gufunga n'ibiryo nabyo ushobora kwiyiriza mu buryo bubiri ukiyiriza wabitekereje ukaniyiriza hari umugabo umwe nkunda cyane watureze muri Mutanga yaravuze ngo we yiyiriza mu buryo bubiri ngo arategeka akavuga ngo sindyire ijoro cyangwa ikicumweru ngo hakaba n'ubundi yiyiriza bimutunguye turamubwira tuti se wiyiriza bigutunguye mu buhe buryo ngo iyo yasanze madame we yatetse ibiryo akunda ngo yinjira mu nzu impumuro ikamukubita akumva grande saliveri kurekura amacyaro ngo agahita abwira umubiri ngo urakanguka ubusa simbirya iri joro ndasenga kubw'imana ati icyo gihe ngafata amafunga ntunguye kugira ngo umubiri ngutegeke urumva donk icyo gihe aba arimo ahesha imana iki icyubahiro ntabwo ari necessary ngo arimo araririmba agira ariko yahawe imana icyubahiro muri bwa bwitange no muri rya attitude urakoze cyane nshimira abantu batwereka ko bari kumwe natwe ndabona Kiruhura Eric yagusuhuje cyane pastor anyuze ku rukuta rwacu rwa Facebook ndabona Nzeyimana Eric ndabona na Fabrice Rutaramirwa Norris ati nibyo kabisa ihishurirwa rikomeye niko yavuze uwitwa Jonas Bagaza yavuze ngo amen bless you pastor yagusabiye umugisha ndabona Jonas Bagaza yakomeje aravuga ngo imbaraga z'Imana zirakomeye uwitwa Ntwari Cassius yavuze ngo hi yatusuhuje hi Cassius ndabona uwitwa Mwiza Sepera yavuze ngo amen ndabona none uwitwa Mutarazirana Sonia yavuze ngo amen ni ukuri papa uradufasha cyane imana izajya iguha umugisha yagusabiye umugisha urakoze cyane turimo tugana ku musozo hari abaramyi Bibiliya itwereka ku buryo umuntu ashobora gufata nk'urugero igihe yumva ashaka kuramya cyangwa ashaka uburyo yaramyemo Imana neza birenze ku nama waduhaye ziri muri iki gitabo yafata nk'icyitegererezo cye nanditse muri iki gitabo benshi abakoraga sinye ku nama ndibwira ko mu kiganiro cya kabiri tuzagera ku bikoresho byo kuramya no guhimbaza ariko cyane cyane nafashe umuramyi witwa Dawidi Dawidi namutanzeho urugero cyane mbanza kuvuga ibyagaragazaga gukomera kwe ariko ntaguha agaciro agaha agaciro Imana mufata nk'umuramyi exceptionnel cyangwa se udasanzwe wari waraheshejwe kuba mu bwiza bw'Imana no kuramya aranyurwa ntiyita kuri condition sociale mu mbabarire z'ubuzima bwe urabizi ko abakuru be bari barahawe orientation bamwe baba abasirikare ariko we yibera mu mashyamba icyatuma agatura muri ariya mashyamba kandi atekanye ni ugusabana n'Imana yararirimbaga Dawidi
akaririmba yanezerwa akabwira imisozi ngo nimufashe kubyina urumva umuneza akavuga ngo na misozi mwe namwe nimwitere hejuru akabwira inzuzi ngo nazo nizikome mu mashyi agafata neberu yiwe y'imirya icumi akaririmba yaruhaka akabwira akavuga ngo ndaririmba nsimbwira iteraniro ariko ndabwira inanga urumva rero Dafiti Dawidi rero yabaye umuramyi utangaje kandi nta kondisha ataramijemo imana byatumye rero kubera kwegera imana asuzugura ubuzima ntiyagira ibindi yumva bifite agaciro asuzugura n'ibiterabwoba agafata intare ntayitinye agafata idubu ntaritinye ndetse kubera kuba mu bwiza bw'imana akabana na Sawuli umwanga akamutera icumu ariko nanone kubera kuba mu bwiza bw'imana no guhabwa umugisha wo kuzaba umwami ntiyakonsidera ubwami nanone akomeza kubaha Sawuli kubera amavuta yasizwe kandi azi ko ari buzabe iki umwami kandi azi ko Sawuli yaciwe ku ngoma Dawidi rero kondisho ziwe z'ubuzima bwe kubera kuba umuramyi zatandukanaga n'iz'abandi bantu basanzwe abanzi bakabakunda Sawuli apfuye uwaje kumubikira ko Sawuli yapfuye nawe aramwica kuko yari yishimye arerera Sawuli iminsi miremire cyane aravuga ngo icubahiro cya Isirayeli cyaguye mu mpiga z'imisozi aravuga ngo abakobwa ngo nimuze turirere Sawuli ngo ntimureke abakobwa b'Abafilisitiya babimenya ngo batishima ngo kandi ngo wamusozi we waguweho Sawuli ngo ntugatondeho ikime ngo intwari wumve bene uwo mutima ku mwanzi ubundi mu Kinyarwanda baca umugani bakavuga ngo niba ari ubwira umugisha ngo apfushe umwanzi ariko Dawidi we yapfushaga umwanzi akababara ariko icyari cyarabimuteye ni ukuba mu bwiza bw'imana bwatumye umutima wa kamere ugabanuka munsi ya Abuneri apfa umugaba w'ingabo za Sawuli Dawidi yararize cyane umugabo w'ingabo ziwe aramubwira ati rwose nawe wakabije Dawidi rero kugeza rero harya abantu bose bazi nje somo ubuzima bwe ndabuzi nabukoze mu resume n'inshi no muri iyi telefone kugeza ahandi abantu bose bazi acura isanduka ry'iryo witeka imana arabyina abonye imana igeze mu rurembo rwe gucura imana mu rurembo n'igitangaza arabyina atumwa itero umugore we aramugaya ariko abwira umugore ati nzabyinira Uwiteka Imana yanjye kandi nzahora nca bugufi imbere yayo kandi nabo baje uvuga bazanubaha kandi iyo mana niyo inkorera izo mfite yakuye papa wawe ku ngoma irahimba uwo rero ni umuramyo utangaje waririmbye n'indirimbo nyinshi nyinshi cyane za zaburi za Dawidi z'amazamuka urakoze cyane nshuti namwe mbashimire twabanye inaha ngaha navuga ngo dushyire akadomo ku kiganiro cyacu twarimo tureba igitabo cy'umwanditsi Pastor Mudahigwa Absalom igitabo yiswe Mana Himbazwe kirimo inyigisho zo kuramya no guhimbaza Imana iki cyari igice cyacu cya mbere tuzasubira ku munsi nk'uyu nguyu ubwo tuzaba tureba igice cyacu cya kabiri atubwiye umuramyi ushobora kuba wafata nk'icyitegererezo atubwiye zimwe mu nkuru zagiye zimubaho n'uko byagenze yaratambye umwitero uragwa umugore we aramuseka ko akoze iby'ubupfapfa ariko hari igisubizo dore nubwo kiduhe mu magambo magufi tuzagaruka tukireba mu magambo arambuye turebe na bya bikoresho umuntu ashobora kuba yakoresha mu kuramya no guhimbaza Imana tuzaza noneho muri cya gitabo tureba inyungu cyangwa umumaro wo kuba imbere y'Imana wiramya unayihimbaza usibye kuba mu bwiza bwayo hari n'ibindi byinshi cyane ushobora kuba wakungukiramo bararikire ku munsi nk'uyu kuzongera tugakurikira ikiganiro tureba kuri iki gitabo cyitwa Mana Himbazwa unyemerere tugana ku musozo udusengere dushyira imbere y'Imana tuzongere guhura ku munsi nk'uyu kandi dushobozwe kuramya no guhimbaza Imana urakoze cyane ngushimira ubundi abadukurikiye mbashimira kandi mbaha nimero zanjye za telefone ushaka kunganiriza no kumpamagara ni 0788 87 2 687 0788 87 2 1 murakoze cyane reka dusenge Imana tuyishimira ko yadubwiza abaramyi
Ego washaka n'igitabo utaraza ku gice cya kabiri n'iki byo ngibyo byose ku gitabo cyaboneka nabyo tuzabigarukaho mu gice cyacu cya kabiri ariko ubwo ngo bwizo nimero nazo ushaka kuba wazifashisha ushaka iki gitabo kugira ngo gisome tuzahure mu gice cyacu cya kabiri gitabo nawe waragisomye ushaka kuba wagira uruhare nanone mu kiganiro cyacu kadashimira Uwiteka mwami mana yacu tugushimiye urubuga rwiza waduhaye rwo kukuramya umwanya mwiza waduhaye utangaje wo kuba mu bwiza bwawe wewe wasenyuye wavanye urusika tukinjira hera hera aho utuye mwami kugira ngo duhabwe umugisha wo kubona ubwiza bwawe tuvuge ibyo uri byo tuvuge imbaraga zawe tuvuge gukomera kwawe tuvuge ibyo wakoze twakira umuyaga kuvaho twakira ubwiza bukuvaho tumanukirweho n'imvura iva mu ijuru amaze imibiri yacu n'imitima yacu n'ubuzima bwacu bihinduke watugiriye neza ubwatugize abatambyi n'abami bo mu bwami bwawe warakoze Uwiteka Imana nta wundi waduha kado kiriya atari wewe nta wundi waduha ibyiza nkabiriya atari wewe nta wundi wadutuza muri Beura hasa no mu ijuru bwaho atari wewe warakoze kutugira baramye reka isi yose ikuramye reka ibyaremye bikuramye kugeza kuri wa munsi tuzahurira iwawe mwami twese turabaramye turi imirimo ya Mose n'iy'umwana w'intama ndagushimiye sabira aba bose baduteze amatwi kugira ngo baheze imbaraga ubahindura baramye mwami ubinjiza hera hera bumve bwa bwiza bwawe bumve bwa bwuzu ubutangwa no kureba mu maso hawe sabiye rero umuvandimwe Christian n'abandi bose twafatanije muri iyi gahunda sabira na radio cyangwa se televiziyo authentique kugira ngo mwami uyihe kwamamara no kwamamaza ubutumwa urakoze kukutugiriye neza icyubahiro no guhimbazwa bikomeze kuba ibyawe uhereye none ukageza iteka ryose ni mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen amen pastor Mudahirwa Absalom urakoze cyane Imana iba umugisha murakoze inshuti namwe mwabanye natwe mbashimire ubundi mbifurize gukomeza kunogerwa na gahunda za televiziyo authentique nari Christian Abayisenga kuba ngabwe ibyuma ndashimira Eric tuyishimire shalom